takani ndatirwa abahizi nyir'ubutore n'ubutwari ku bitugu ungana Ruganzu Ndori wubuye u Rwanda igihe u Rwanda rwari rwigaruwe na Nsiburanyebuga arwambuye Ndahiro kabiri cya Matare. Icyo gihe urugamba rukomeye rwabereye Gitarama, ingoma y'Ingabe Rwoga ababisha barayivugana. Ariko icyo nkundira Ruganzu avuye kwa Nyirasenge Nyabunyana mu karagwe k'Abahinda yaraje dusubiza gutunga kweza no kwizihirwa. Urakagira Imana basangwa basangira ngene mwebwe dusangiye isano irembo n'icyanze wacu ni mwisanzure mu gitaramo cy'umuryango. Ariko kandi bashyitsi bahire namwe muhawe ikaze. Musanze dusasanura imisango tudasobanya twasangaga ari isambu yari byiza gusa twahashuranaga tugatebanwa tukireka umuheto tugataraka tukinikiza tubamo n'abatwari. Data yarambwiye ngo igihe nzajya mbona isibo ngari nkamwe ngo nge mbanza Imana rugira wambaye ubudahemuka umutuma dutambuka ntidutembe. Ni munyemerere twese twegere ijuru tugijabiro kwa jambo nyiri jambo tumusabe ijambo aze gutaramana natwe. Murakagira Imana. Reka dusenge. Mana rurema abantu, rurema bintu, rurema byose turagukeje turagushimye. Tugushimiye ko imitaga itambutse ubugingo bwacu wayiturindiyemo tugatambuka twemye tugataramana nawe nushimwe. Turi mu gitaramo cy'umuryango tubonye abashyitsi turabakuragije ngo ubagirire neza kandi turagutumiye ngo uzutaramane natwe. Nituza gucutsa amahoro turongera tugukeze. Byose tubishyize mu biganza byawe ngo biyoberwe nawe mu izina rya Yezu. Amen. Nimucakaboge babyeyi. Maze rero data ndata kandi ndatirwa abahizi ibi byose bituruka mu gutoza kandi mugatoza neza. Bityo rero ubumwe bw'imiryango bwaremye impora nta wagira icyo ampora. Ndamutse mpereye gato nkajya ku ruhimbi nkajya guterura intango. Iyi kaba intango nawe ukegera mu mwanyi wawe uwo muhuje imyaka n'imyato mukadutaramira bikadutaha ku mutima. Nibutse ko data yambwiye ngo nge nakira abo duhuje impambara intugu n'indeshyo n'uruhanga n'intambuko. Arongera arambwira ngabo nzajya mbona muhuje uruhanga nzajye nkure kubiyakirire mubyeyi. Ntago nahanga uruhanga rw'umubyeyi uri ku ruhembe rw'izi mfura ahubwo egere ejuru mugwe mu byano maze nanjye ngiye kubwira babahereza beza biwacu bakube hambavu. Urakagira inka n'u Rwanda. Arakoze MC. Muri aka kanya nkuko twari dutegereje abashyitsi bageze hano. Simo Karame kugira hino hano umuntu waje imbere y'isibo. Yego turamukanye mu izina ry'imiryango yombi. Nuko murakoze cyane. Ubona amahoro y'Imana. Muraho habwe icyubahiro. Yego turaho turashima Imana. Yego namwe rero turishimye cyane. Yewe natwe nuko muri aka kanya mugeze hano amahoro kandi ntago muje mudutungura. Nibyo twari tubizi. Rero turabakire kandi tubahaye ikaze hano mu muryango wa Hakizimana Vincent kandi namwe ho mwaturutse n'umuryango mwazanye ndagira ngo mugubwe neza. Murakoze cyane. Ahangaha turi mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kibirizi akagari ka Mututu umudugudu wa Gicumbi mu Mayaga. Ni byiza sibyo? Ku Mayaga ni ku mahoro. Mayaga rero ni ku mahoro. Ni ku mahoro. Wicara utuze mugubwe neza. Yego uzi yuko nyine n'umuhanzi yabivuze aranabirata cyane kuko Mayaga ari iki? Ari ku mahoro. Kandi ahantu hari amahoro nta kigira gute? Nta kihabura. Hari amahoro rero nkaba nkureba mu ruhanga nkamenya icyo ushaka. Uragira uti uruhimbi rw'iwacu ruhimbaza abarugana kandi intango z'abahizi ziraganje. Babahereza beza biwacu nibaseruke nta gisibya niba nyiratebuka batambuke bashwekure barambika inda ku muyaga maze bazana intango y'abahizi wakira umubyeyi. Urakagira Imana. nicyo nashaka kugeraho ko museruke mwokagira inka mwatoje. Ntago twakiriza abantu amatama gusa. Nibyo reka nsabe abo beza ruhimbi bigire hino kugira ngo tukwakire ubone yuko rwose nta cyabura ku Mayaga. Nibyo kandi banavuga ngo uyu muntu museruke nta gisibye museruke n'ikasiye biragenda. Mukomeze mutambuke muri imfura. Murakagira Imana. Maze data ndata kandi ndatirwa abahizi. Iyi ntango y'abahizi rutankanda ndaza kuyikuraho urukoma maze nuza kwisoma ukitsamura witsa ndaza kumenya ko ari umutsamutsitse kandi ndamenya ko umwiza w'iwacu yakereje umweza heza. Urakagira inka n'u Rwanda. Simo Karame ubuki bwacu rero tuba twabutaza ahantu hakomeye ndetse tukabupfuka cyane. Ugira ngo buriya no gutinda baracyabanza kuvanaho ruriya rukoma
ntugire ngo utese abantu ukabaye kunyisha inyota. oya amaso araguha buriya. Murakoze. Ubuzima bwacu. Yego, agatsitsimuraho gatitsimuraho. agacurika umucucu Yego. agasesa imbori nawe ntabwo yakwica inyota. Oya, oya. Iyo yishe ngo ijyana na nyirayo. Na nyirayo. Maze rero ngo ibiganza bidatanga amashyi byo ntibyanagaba amashyi. Mwaretse tugashimira ababyeyi. Isubirire ku ruhimbi mwari mwiza w'iwacu ubikoze neza nuza gushimirwa mu gitaramo uranahagabanira urakagira Imana. Maze rero data ndata urindatirwa abahizi ukaba imfura cyane. Iteka ibyo ukora binkora ku mutima mubyeyi. Unyemerere nkubwira ijambo rimwe gusa, uragahorana impundi impande zose. Uragahorana amafu, amafufu, amafamu n'ibifurumba by'amafaranga. Ntukagire icyo ukenera umutware. Bagukomera amashyi data. Uri imfura pe. Maze rero ubwiye mubyeyi ngo banze uca akabugi tumutaramire. Reka tumutaramire. Ese data ko duherutse mu gitaramo cy'umuryango ukambwira ngo kutibanza bitera amazinda. Wampaye rugari rw'ibiganiro nanjye nkibanza nkabanza nkisasanura nkataramira umubyeyi. Numpa rugari ndaseruka. Umwanya n'uwawe mwana wanjye. Urakoze urakagira Imana. Ngiye rero uri hano ndi gato katari gito buriya mubona ndivuba ndi bushari ndahanda nshakaje ibyuma barandasa ntibangezeho. Umukinzi yaje ndamiranye imbere ingabo y'isuri hambere ndamubwira ndakurasa wisenye arambwira ngo arazana ingabo y'urutare ndaruturaguritsa arambwira ngo arazana ingabo y'ibyuma nshakaje ibindi. Ndafora ngejeje mu bitugu ngiye kurekura mbona arahungetwa ndamubwira nti humura ngiye Imana ishimwe Benwa sinavukiye kuvusha. Burya ndi ikigabo kinini cyane abanyabwa begamira ngo nzabarwanira ishyaka ndi mwiza pe ndasa n'inka nubwo ntatekereza nkaza nkakunda amashyi none murayanyimye. Unda amashyi mwa ababyeyi iyaba uko nakundaga amashyi ariko nakundaga abakobwa ntawe ari kuzagumirwa. Ndi Imana ishimwe Benwa wa Matabaro wa Munyenshongore wa Sekaje ka Karega ka Seruhago rwa Segatware wa Rwaka rwa Gahindiro nakame bambwe data ndo munyegenya. Maze rero mubyeyi waje kumbwira ngo umubyeyi mu gitaramo uri ku ruhembe rw'izifura ngo naza kugirira imubanda ngaguhinira urugohe kandi burya ngabwirwa beneyo ngo mukuru arumva ntabaze. Nimunyemerera turamuha rugari rw'ibiganiro cyane ko twari tugeze no ku ngingo ibanziriza ya nyuma mu gitaramo nawe adutaramire ariko ntago nciye iteka muratekanye nimubitangeho umurongo mubyeyi urakagira Imana. Simo Karame. Rero nkuko waje utugana mu muryango wacu ndibaza yuko yanyota maze kuyitsirika udusanze mu gitaramo nkuko umusangiza w'amagambo arimo kubivuga. Twari mu gitaramo turimo twizihiza uburyo umuganura wagenze. Igitaramo cyari igitaramo cyitwa kuba twari dushoje urugamba. Uzi yuko hari urugamba mvarugamba n'urugamba njyarugamba. Yego. Twebwe rero uyu munsi wa none twari mu gitaramo cya mvarugamba. Yego. Twizihiza uko umwaka ushoje n'ibyiza twabugizemo tunategura gutangira undi mwaka. Ni byiza. Ubwo rero tugize amahirwe yuko mudusanze muri icyo gitaramo kandi numva yuko iki gitaramo namwe mutakiburamo ijambo. Niyo mpamvu rero uyu mwanya numva nawe nk'umuntu watojwe nk'intore yaje imbere y'Yesu bingana gutya utabura ijambo muri iki gitaramo. Murakoze. Umwanya ni uwawe. Murakoze cyane. Reka nsabe abo twazanye babampera amashyi nk'uyu muryango watwakiriye.
nimukomere amashyi data rwose mumushimire. kandi ikaze baduhaye naryo twarishimye ryatunejeje. Kuduha umwanya rero bigaragaza ko twatangiye kwisanga kandi mwatwemereye kwisanzura, ariko ntago turi busanze ibyo twasanze, ahubwo turafatanya kubibungabunga. Nkuko rero bababwiye ndi kumwe n'isibo, ariko amazina ni yayandi, ni Simoni Ndayambaje. Twasanze mwivuga igitaramo cyiza kirimbanyije, mufite intore, ariko nawe twageranye intore kuko mu muryango wacu ntago turi bitsimbanye, turi intore zatojwe. Nimuseruke rwose. Niyo mpamvu rero ngira ngo nanjye mbanze mbibwire mu izina ry'umuryango ndetse no mu izina ryanjye bwite. Nitwa Simoni Ndayambaje, nkaba ndi umugabo utarimba n'umugayo kandi nkaba inshongore barimba mu gitaramo cy'abahizi. Guma. Ndi kumwe rero n'umuryango, kandi umuryango ufite inkomoko w'umusaza Hakizimana Boniface, uturuka mu muryango mugari, kandi ku ipfundo ry'ubuzima tukagira aho duhurira n'umuryango wanyu. Twaje rero duturutse mu muryango wa Hakizimana Boniface, nasanze muvuga ibisekuru natwe turabifite, ntabwo abura aho avuka. Ni Boniface wa Toringabo, Toringabo wa Rukaburambuga, Rukaburambuga rwa Rwishi, Rwishi rwa Semakindi, Semakindi wa Bitukuru. Tukaba duhurira rero ku musaza umwe mu kurambera Adamu na Eva, aribo twabonyeho isoko y'isura, ariyo mpamvu mwadutumiye, kuko dufite icyo duhuriyeho, amaraso no kwemera Kristo Imana yaturemye. Ubwo rero turi kumwe n'umuryango kandi mwiza, twaje duturutse mu muryango w'uwo musaza mbabwiye, kandi tuvuye mu karere ka Kamonyi, intara turayisangiye n'Amajyepfo, tukaba tuvuye mu kagari ka Bugarama, ubwo akarere ni Kamonyi, umurenge ni wa Kayenzi, akagari ni Bugarama, umudugudu ni wa Buhurura. Urugo rero nababwiye n'urw'umusaza Hakizimana Boniface, iyi sibo yose mureba ni y'umuryango, dukomoka ku musaza umwe nababwiye mbere. Ubwo rero twaje turi umuryango mwiza, kandi turi umuryango twaje dusanga umuryango mwiza batwakiriye, kandi twaje mu gitaramo mwadutumiyemo, igitaramo cyiza, mwatumenyesheje ko mufite igitaramo cyiza kuri uyu munsi. Twaje rero kandi nkuko musanzwe mutumirana mugahana amakuru y'imiryango, ntago musaza Hakizimana Boniface yahinduye inshingano zo gufatanya n'abamutumiye. Niyo mpamvu ngira ngo nsabe abo twagendanye noneho dufate ku kibindi yaduhaye kugira ngo tugikirize uyu muryango nk'intwererano y'umuryango wageneye umuryango. Namwe mugira ibibindi bya rutera indiba n'imivure y'indoha cyane. Erega ubwo mugira n'amaka n'amambagara n'amacyambagara, nibyo n'amahoro n'amahori cyane rwose. Jya mbere urakagira amaso ntaguha, ndategera bugufi twakiriye ntwererano. Maze rero umusaza Hakizimana Boniface yavuze ati nimugera mu muryango kwa Hakizimana ibisa birasabirana. Maze rero ati ntimugenda amaboko gusa, imbokoboko, ahubwo mugende inkokora zireba imbere. Iyi ntwererano rero yayitoranyije mu bibindi byinshi byiza, maze ati ntango iki kibindi ukinshyikirize umuryango wa Hakizimana. Ni intwererano mu gitaramo mwadutumiyemo kugira ngo dutaramane, kandi akoze rwose. Reka tuyakire data, nuko murakoze. tuyongere ku ruhimbi amashyi menshi. Data gushimiye ubutore n'ubutwari wuje ku bitugu. Murakoze cyane Gumuganzi. Maze rero yego agira atukomeze usasanura imisango, ususuruke wizihiwe. Yego. Kandi namureba mu ruhanga habona aragira ati nuza kugira n'irindi rikubanda uze gukomeza umwizihire. Nibyo mubyeyi ngushimira iteka ko wantoje ubutore n'ubutwari kandi nagutoyeho ingendo. Urakoze data. Arakoze, turishimye
kuko muracyaduha umwanya wo gutarama kandi ni ku ngingo nziza twafatanya gutarama rwose. Mu gitaramo rero tubasanzemo mwabonye duserukana n'isibo, ariko ntago tugira ivangura, ahubwo iwacu tugira uburinganire aribwo bita gender. Twaje n'isibo y'abasaza n'abasore n'abafite imbaraga, muratwakira turahoberana, ariko kandi ntago twaciye umuco ubwuzuzanye, tugira n'abategarugori nabo barahari, kandi nk'uko twabasanze namwe hari abo mwataramanye mu gitaramo, twagira ngo natwe bigire ejuru, noneho nabo baze babaramutse. Yego, ndabona ari ababyeyi beza bifuza rwose, twagira ngo nimutambuke, mwegere bugufi, mutambuke rwose maze baze babaramutse. Nabonye n'inkokora zitareba inyuma, nibyo mukomeze rwose, nimukomeze mutambuke musuhuza aba basaza, batagira ngo twagize ivangura kandi iwacu nituvangura. nuko nuko. Iwacu rero natwe ni ku gicumbi cy'umuco, umuco ntabwo uracika kandi umuco wakicaye ku muce. Nibyo, reka nsabe ababyeyi bacu natwe hariya ku ruhembe rw'inyuma hafi aho, nimwegere bugufi maze mwakira ababyeyi. Ibi biseke ye nimuseruke. Kwa upande wako nitasimama imani, hata marafiki wanitenge, kila mahali nitazungukwa lalema, nitazikiwola nyimbo za sifa. Nimeona waliopona wameelekezwa tena, waliochoka upata nguvu mpya. Sasa iliokolewa pakundi yako takatifu, pakiraja burio tena, niliana sababu za kukuabudu kwenye kila jozi uliofuda, una ishara ya ukuu wako. Ukiishi nami Yesu, ni Mungu penani Yesu, askari wangu hodari. Ukiishi nami Yesu, ni Mungu penani Yesu, askari wangu hodari. Bila masharti ulinichagua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na ule moyo mkubwa uliomimina. Bila masharti ulinichagua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na ule moyo mkubwa uliomimina. twinjiye umwanya wo gutarama, ariko kandi muduhaye umwanya wo kugira ngo tuganire kandi mbereke nabo twagendanye avanguye. ndagira ngo uyu mwanya ntaza kuwukomeza kugira ku ntwererano cyangwa se ku ntango twasanze mwatwakirije mu muryango wa Hakizimana Boniface. baratubwira bati nimujye hano bakabakira kandi bakabemera kuza kugira icyo muvuga, ntimuzavugire ku ntwererano. nuko nuko. ndagira ngo rero nongere nsabe natwe tuzane ikibindi gisaba ijambo, kuko ntago umuntu yaguha umwanya data ngo muganire mudafite icyo muganiriraho. burya ngo nta ntango nta jambo, nta jambo nta ntango. Nuko bigenda, niko tera bimeze. urutereke rwose. Yigire hino adufashe. kandi data ndi kumureba mu ruhanga nkabona arimo arambwira ngo nanjye nze kuba hafi nkureho urupfuko, oya nibyo, kugira ngo aze kuyisoma yumve cyane. ngo niza kumunyura urabonye aho umunyura ukomeza umubwira bwa butumwa bw'umuryango. dufashe yego mubyeyi, maze bahereza beza biwacu museruke nta gisi. ndebera Nyiratebuka di arambika inda ku muyaga ashwekure, maze iki cyaka tugihuze n'icyanga cy'inkingo twumve ko bijyana mu ngamba. nibyo Jerime, reka badukure urupfuko maze nyisogongera nawe uyisome, maze hasige tuganire.
dutarame rwose gaturike. agati gaturike urabona ko rwose turarikesha ntabwo waza kuhakiza Imana yego nawe uri hakiza Imana yego nguza amahoro oya ntabwo bishoboka ntibikabeho baba basangiye izina bakaba gusangira umusaruro ni ibisa rero birasabirana ese buri cyane sima uko numva n'ubuki nka bwa bundi twasanze urabyumva oya ntuyikange ntago ari ibiturika ahubwo buriya ni ibibira bigaragaza uburyohe yego reka nawe nimushyikirize maze reka mbanze nyisogongere maze nawe uyisome nsanzwe nyizi kuko nayiteguriye umuryango nimusome namwe mumve mumbwire ntago yego murakoze cyane rega ntago naza ngo nze nubwo nambutse akagera akanyaru ntago washakiye ubwinshi mu mazi nibyo ntago wahinnye urutoki ntago nahinnye urutoki murakoze ndumva ngikomeje uwo mwanya uko mwanyemereye ijambo ndagira ngo nkomerezeho kandi igitaramo cyiza nawe gifite ingingo nziza natwe tujya dutarama kandi mu gitaramo tukareba ibyahise tukareba n'ibigomba kujya mbere ibyo byose tukabifatira ingamba nasanze namwe rero muri mu mujyi w'igitaramo cyiza cyerekana igitaramo mvarugamba ariko burya mvarugamba biteguriza nanone njyarugamba kuko ntago umuntu arwana urugamba rumwe kandi umuryango nk'uyu nguyu uhora urwana urugamba rw'iterambere uru rugamba rero mwarwanye rwo kureba ibyerekeranye n'umuganura nkeka ko aho nasanze birugereye bigaragaza ko nta mbogamizi zajemo kandi ndizera ko ari n'umwanya mwiza mufatiraho n'izindi ngamba mureba munasuzumira hamwe ingamba z'ikindi gihe tugiye kwinjiramo cy'urugamba rundi ruteguriza kuzagira ngo gutaha nabwo muzinjire mu muganura mwizihiza mwishimira ibyo mwagezeho byiza by'umusaruro ndetse n'iterambere ry'umuryango natwe rero tujya tubigira kandi twabishoje mu minsi itambutse kuko ubu ngubu twe tumaze kwinjira mu mwanya no kwinjira neza dutangira kwinjira mu ngingo nziza zituganisha ku iterambere ubwo rero natwe hari ibyo twaciyemo ariko kandi aho mwari mugereje ku gitekerezo twabaha ni uko dufite icyizere n'ibyiringiro by'uko n'ubundi igihugu cyacu ni igihugu cyiza kigendanye n'uburyo bwo kwitegura cyangwa se dufite igihe cyiza cy'imberabyombi gituma umusaruro n'ubundi twagira icyizere cy'uko ikirere kizaba cyiza ibyo rero ni amakuru meza dufite kandi dutera ibyiringiro by'uko n'umusaruro w'ubutaha tuzizihiza umuganura tunezerewe dufite ibyishimo ubwo rero namwe nagira ngo mugire icyo cyizere kandi tukigendane kuko n'ubundi tuzawusangira umuganura w'ubutaha tunezerewe turacyakiriye murakoze cyane ariko rero si ibyo gusa iyo turimo tufata n'ingingo z'ibintu n'ibindi twungurana ibitekerezo nk'uko namwe uyu mwanya muwufite kandi twasanze hari usa nkaho mwawutambutsemo ariko natwe aribwo tugize kugira nk'uko nabwiye mu gitaramo twagize nuko tugira umwanya w'ibintu n'ibindi twungurana ibitekerezo nuko buri wese iyo tugeze muri uwo mwanya buri wese avuga ijambo akisanzura akidagadura akavuga akamuri ku mutima ntiduheza rero umwe muri twebwe mu basore dufite tujya gucutsa igitaramo yatugejejeho inkuru nziza yashimishije umuryango nuko bituma umuryango tugitekerezaho iki gitekerezo yatugejejeho dusanga ari igitekerezo gifite ishingiro uwo musore dufite rero tugira benshi ariko umwe mu baserutse mu b'imbere wari ukuriye abandi
yitwa Ndayizeye Andre. Icyo gihe yatugejeho igitekerezo cyiza cy'uko yaranyuzwa n'igitaramo, kandi abona igitaramo kirimo abagabo, kirimo abagore, kirimo abakecuru n'abasaza bamubanjirije. Yavuze rero ati urwego muriho ni rwiza kandi tubona ko ari urwego ngishwanama. Ati nanjye rero sinahera mu busore ngo njye mporanganira n'abasore gusa, kuko ubundi bavuga ngo ugendana n'abasore agendana ubwungo. Yavuze ati nanjye ndashaka gutera intambwe ngana imbere mumugabo uhamye, nanjye njye mfata umwanya wo gutanga ibitekerezo, ntagombye kumanika agatoki, ahubwo bajye bandeba ubutwari n'ubushobozi n'ubushongore, noneho nanjye bajye bampa ijambo kuko mfite icyo mvugiraho. Nibwo twambwiye turebe kwinjira mu rwego rw'abagabo bisaba intambwe itandukanye niyo wateraga ukiri mu busore. Bisaba kuba uri umugabo, kandi kwitwa umugabo nuko uba ufite umugore. Ratubwira ati nanjye nibyo sinakwitwa umugabo ntafite umugore, kandi umugore ni umuryango ugomba kumunshakira. Twambwiye turi umugore ava mu muryango. Ratubwira ati nibyo, kandi turambwira turi umuryango avamo, ariko si umuryango uvukamo. Bisaba kwaguka ukajya mu miryango yindi, ukajya gushaka amaboko, ukajya kurema amaboko, cyangwa se icyo bita kwagura umuryango nicyo bivuga. Ratubwira ati nibyo. Ati rero mu miryango yose hari aho nagiye njya ngera basanga uwo muryango uranyakira neza. Turamubara tuse ni he? Ati kera nkijya kwiga hari aho najyaga ngera nkanyura gasanga aho hantu hari umuco kuri ako gasozi. Ati ariko nifuje ko nasabye ko nsaba Imana ko kuri ako gasozi cyangwa se muri ako karere ariho nzasaka umugore, nzasabirwa umugore. Nibwo twamuje tuse ni hehe? Ati mu karere ka Nyanza, mu murenge wa Kibirizi, mu kagari ka Mututu, mu mudugudu wa Gicumbi. Tutaho hantu ni heza kandi ni ku mayaga, kandi tuzi ko ku mayaga ari ku mahoro. Abantu bo ku mayaga rero ni abanyamahoro. Twumva hisemo akarere keza, turavuga tuti aho tukuri inyuma. Nibwo twamubaje tuse aho hantu ko hari imiryango, tutari ko tuzakurebera uko tugira abantu benshi muri uwo muryango, muri ako karere bashobora kuturambagiriza umuryango, dushobora gushakira umugeni wifuza kandi ukunyuza umutima. Nibwo twabajije ba nyirasenge bari muri ako gace, baturangira ati imiryango yose hari muri ako karere, umuryango mwiza usumbye iyindi uri ku isonga, ugira umuco, ugira ubusabane, umuryango ugiramo kwisanga ukisanzura, ni umuryango w'umusaza Hakizimana. Ati muri uwo muryango ni umuryango twabashimira. Natwe rero nk'umuryango twamaze kugezaho igitekerezo cyangwa se amakuru y'uwo muryango, twabyakiranye umunezero, kuko twumvishe uwo muryango atari umuryango dusanzwe tutazi, kuko tuwufiteho amakuru. Twaravuze tuti uwo muryango ni mwiza, nawe tukwiye kuwugeramo nk'abanyamuryango, tukagerayo tukaganira, ndetse tukabagezaho n'umushinga umusore wacu yatugejejeho. Twaraje rero muratwakira nk'uko amakuru bayaduhaye, dusanga n'umuryango mwiza ufite urugwiro, ufite gukunda abantu, kandi umuryango ugeramo kwisanzura. Twaraganiriye, turatarama, tukubwa neza. Turangije twanga kugenda tutavuze nyirizina icyatugenzaga, nubwo byari urukundo, ariko intego nyirizina ipfundo ry'urugendo ryari ryo kuza kuganira ngo tubagezeho umushinga w'abana. Mwarawakiriye rero, muwakira neza, kandi muratubwira muti nta miziririzo, nta maziri ari hagati y'imiryango, rwose imiryango izahure yongere iganire, ndetse muranatubwira muti muzaze musabe icyo mwumva muri umuryango muwukeneyemo. Twaragiye tunezerewe, turagaruka tubasaba irembo. Irembo turi basabye muraritwemerera, ndetse murariduha. Muratubwira muti nimusige n'ikimenyetso, kuko twamaze guhuza amaboko n'ubucuti, noneho n'iryo rembo, kugira ngo
mutwereke ko muri abantu mutagenzwa n'ubusa, nimusigaho ikimenyetso. Nuko tubaha imfatarembo, murayakira, ibintu byose murabyakira, murangije muratubwira muti rero mugende, turabona mutari basendataze, muzagaruke vuba twongere tuganire, ndetse tuzaba twateranyije umuryango mugari, ntabwo turabona mwaje muri bakeya. Tukimara kumva umuryango mugari, nawe twumva tuzazana umuryango mugari, noneho umuryango mugari ukaza ukaganira n'umuryango mugari, tukaza tukabasaba n'ibindi twumva umuryango wacu ukeneye kurimo kandi mufite. Twarahageze rero turavuga tuti rero umuryango tuzasuraho kubasaba umugeni. Tuza tuje n'umuryango kongera kubasaba umugeni, kuko twabonaga mu muryango abageni bahari. Twaje rero nkuko mwari mwatubwiye ko muzateranya umuryango tukabasaba ikindi tukeneye mu muryango. Uyu munsi twaje kubasaba umugeni, ntabwo ari irembo kuko mwarariduhaye, kandi noneho uyu munsi twaje tuje kubasaba umugeni nk'umuryango mugari. Kandi mwabibonye ko atari ubwa mbere, n'abo twashatse mu muryango mwabonye ko baje kubaramutsa, mwabitegereje, ahubwo bwo muratubwira uko mwababonye. Noneho murabona ko umuryango ukunda abageni kandi ukabafata neza. Twaje rero tuje nk'umuryango wa Hakizimana Boniface, tuje muri umuryango wa Hakizimana kugira ngo tubasabe umugeni, kandi tugitegereje igisubizo cyanyu cyiza. Tubaye tubashimiye, murakoze cyane. Nimushimire umubyeyi. Impundu z'urwanaga nazo niziganze mwokagira inka mwe. ababyeyi nabo sinzi ahantu bazishyize, ariko ntabwo amagambo Simoni avuze ni amagambo meza kandi ateye ubwuzu n'ibyishimo. Mumuha amashyi rwose. Impundu z'urwanaga n'ubugira gatatu babyeyi. Ngizo. Murakoze cyane. Simoni rero Karame, uvuze amagambo atomoye maremare, ariko nk'uko bivuze waje kuri uyu munsi muri iki gitaramo twari turimo. Nakubwiye nyine ko twari mu gitaramo mvarugamba, twishimira ibyo twagezeho kandi tugutumiramo. None uzanyemo ikindi cyifuzo muri uyu muryango cyo gusaba umugeni. None wihuse kuvuga ko uri buhite usaba, nyamara icyifuzo cyawe ntabwo umuryango wari bwagire gute, wari bwacyakira. nanjye navuze ntigitegereje igisubizo cyanyu cyiza, mbaye mbashimiye. Ubwo rero twagombaga kubanza kwakira icyifuzo cyawe tugashyira mu byari byaduteranyije uyu munsi, noneho umuryango ukemera ko icyo cyifuzo uduhaye gishyashya, wamara kucyemera noneho tukabona kukubwira, sibyo? None rero numvishije wihuse cyane, hari byinshi twaganiriye nyine twavuze, ariko wihuse tufaye wifatira n'umwanzuro kandi turagira gute, tutarawuguha, sibyo? Gitegereje. Wafashe umwanzuro wafashe umwanzuro kandi turawuguha. MC wabyumvishije? Nguteze yombi. Uyu mubyeyi ni umutaramye, nahoze mbona afite uruhanga rwuje uruhehemure kandi yicaranye n'amasonga adasumbwa. Hariya ku ruhande hari umugabo w'inkogoto twajyanye mu ngamba, mbona n'imfura cyane. Nimukomeze muganire n'umubyeyi, nimuza kumparuga ari ndababwira uko igitaramo cyagenze. None rero nyakubahwa Simoni, Karame, kuko ibiganiro uvuze twarabigiranye ku buryo burambuye, sibyo? Nyine tukubwira ko uzagaruka, ariko mu kugaruka uyu munsi wa none wazanye umuryango mugari, natwe twatumiye umuryango mugari, ariko urwo twawutumiye niwe wagomba gufata icyemezo ku cyemezo wari uduhaye, tukabusaba yuko icyo cyifuzo cyawe waje mu muryango wa Hakizimana turi bugire gute, turi bucyakire. yego. Ariko n'ubundi bavuze bose bari ahangaha, kandi numva aya magambo ntabwo ari amagambo yo gusubizwa inyuma. Nubwo wihuse cyane ugafata umwanzuro, nimba ari ubwuzu, nimba ari ibyishimo wagize cyane, ukumva ko n'ubundi twaguhaye kwisanzura, tereka nisanzure, byose ndumva ntacyo nahabura. Ariko banyamuryango, icyifuzo cya Simoni mwacyumvishije? Simoni yavuze ngo ko yifuza gusaba umugeni mu muryango kwa Hakizimana. Simoni rero twamwakiriye tumuha rugari, kandi ubundi yaje asaba irembo, tuvuga ko dufite irembo risohoka umugeni ariko rikinjira iki, rikinjira inka.
ariko tumubwira yuko azagaruka umuryango wagize gute wateranye icyo cyemezo ukaba ari wo ubasha kugifata bwanyu. Icyo cyemezo ntabwo twagifata. Amashyi menshi niba mubyemera muyakome rwose, umuryango mugari, maze umubyeyi uri ku ruhembe nawe akomeza aganze. Gira icyo ubwira umubyeyi data. Buriya mugabo namubonye ni umunyabwuzu, ariko icyo twari dukeneye, hari indirimbo twigeze twumva ivuga ngo hari amakuru meza amenywa n'abagenzi. Yego. Ayo makuru rero uyu munsi yarayo kumenyeshwa abanyamuryango. Nibyo. Hagati aho ngaho rero tumaze kumva icyifuzo cyari cyabazanye mu muryango mutoya, none mumaze kukigeza mu muryango mugari. Yego. Icyo mwagombaga gukora mwabaza ngo ese abanyamuryango mwese iki kiganiro twigeze kugirana namwe cyaba cyanejeje kugira ngo dufatanye. Murakoze. Ariko ikibazo cyahari wanza tukivuze yarafite, ariko ndizbwira yuko tumaze kugisubiza. Ntago mwagishubije Simo Karame. Umuryango wemeye ko dusaba umugeni. Amashyi n'impundu. Murakoze. Reka tubasabe mubongere b'abantu mubashimire rwose. Buryo umuryango kwemerera kuwusaba umugeni nta kusa kandi nibisanzwe. Buriya namwe mwitegereje murareba uko abageni twakira cyangwa se mu muryango dusaba n'abageni, umuryango ugumya kwitaho kandi ukabafata neza. Uyu munsi rero twaje kubasaba umugeni nkuko nabivuze ku cyifuzo cyari cyatanzwe mu muryango n'umusore wacu Ndayizeye André, ariko twasanze mu rungano rwe kandi mu bageni beza mufite muri uwo muryango twaje tuzi ko mufite benshi, ariko uri mu kigero cye ku myaka ye n'uw'Imana yamwemereye akamushyira imbere y'Imana, twasanze nako yatubwiye ko ari uwitwa Muhayimana Julia. Ubwo rero ni umuryango washimye ushimira n'Imana ko ari bo twaza kubasaba kuri uyu munsi muri uyu muryango wanyu wa Hakizimana, tumusabira umusore w'umusaza Hakizimana Boniface. Muhayimana Julia niwe twaje kubasaba nk'umuryango. Murakoze. Simo Karame. ntabwo urimo kubeshya koko Muhayimana Julia turamufite, sibyo? Yego. Ariko nubwo tumufite uko waje kumusaba n'ubundi si bwo bwa mbere usabye mu muryango wawe. Nibyo. Urabizi neza. Nibyo. Ariko mbere yuko nubwo twakubwiye ko ugomba gusaba, turagira ngo tubanze turebe babakobwa bandi twagushingiye ko wabafashe mu kimbo cyuko tugiye kuguha Julia, tumenye ko nabo uzamufata neza, nidusanga warabafashe nabi. Yego. Umugeni ntabwo twemera kuguha umugeni wo kuzajya Bwira Nyiramariza. Oya nibyo. Bwira Nyiramariza Yego. na Mutemba Nshyushyu Ariko na Muteteri Aya masina ntimuyumva ye. batambuke bazabanze bagwe mu byano umubyeyi yarabakumbuye. Nimwigireje. Burya mu kinyarwanda bavuga ngo ntawe urata inka aratuwa y'inyoye. Aratuwa y'inyoye. Ni museruke. Kibazi. Mama shenge. Nimukomeze. Mundebere di. Haguruka. Dategera bugufi. Kwa juu yangu niligonga mlango ukanifungulia. I'll grow you fine, I'll grieve too high. Kwa uhuru nimepata
ntibagaruke mu byicaro bikomeze nubwo wenda hari igihindutse. oya ntacyo turakoresha gakondo kacu ko tudakoreshwa n'umuriro se byambere rwose mubyeyi mwiza bakagikora uri imfura tutari imana yatwihereye aho ni twarimo. Maze rero nk'uko mubibonye cyangwa se uko mwabibonye mwashimye, ntabwo abajyanye bacu tubatesha agaciro, ahubwo turabakomeza bagakomeza bakajya mbere. Kandi ubwo duheruka tubasaba umuriro kudushyingira umwe muri bariya, hari inzira twaciyemo, hari n'izo wenda zagiye zihindukamo gatoya, ariko kuri ubu ngubu reba ko nta cyahindutse cyane ko muheruka kudushyingira mu mugeni muheruka kuduha. Hari ibyo mwadusabye, hari n'ibyo twari twaje tuzi ko bigomba kubaho. Muri uyu munsi rero twaruciye kure mu guca inyuma y'umuco, twaje twikwije kuko irembo twasabye ni irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni. Uyu munsi turikwije rero, ubwo ntabwo twaje twarenze inyuma y'umuco. Ubwo namwe muratubwira ikigamijwe cyangwa se ikijya mbere, niba nta cyahindutse ku muco twabasanganye, noneho twinjire mu muco twasanze ubushize. Murakoze. Simon, nta kintu kiza gihinduka kuko umuco nyarwanda ni umwe, si byo ururimi tuba ruhuje, nta kintu rero kiza duhinduraho na kimwe kuko ngo tukirinze twaba tugiye hirya y'iki y'umuco. Niko murakoze cyane. Reka nkomereze rero ku muco twasanze, reka nsabe abo twagendanye. egera bugufi data ndataye ndatirwa abahizi nanjye najya mba hafi nkwakirire. Umuco usanzwe dusaba umugeni bigira imbere bigira imbere ayo twitwaza, kandi ibyo twitwaza impano zacu rero zikabanza imbere n'iyo cyose gutera imbere n'izindi ziteguye. Mwigire hino, igira hino, banguka, igira hino, ube hafi. Ariko waziye rimwe ratwaye, ube hafi. N'urusiga inyuma zirona kandi ntabwo ushaka koresha ntabwo ushaka. Maze rero cyose kagendana na mbogo. Iri ubwatsi bw'ubutaka. Maze kubagara rero urasarura, gusarurwa iyi ni imashini zabo gusarura. Ubwatsi rero bumaze kugezwa mu rugo bugaburirwa amatungo, kandi amatungo dutunze inka rero ziba zimaze kurisha zahiwe zirengana no kugira ngo zirebe kugira ngo zibashe gutanga igikoma tuza. Iki rero ni igicupa kizadufasha kuzahira inka igicuba cyo mu muryango wa
ari akazi none se inka n'ubundi zizaba zidakorera ntabwo uzajya n'ubundi umusaza ntabwo dukwera inka uzajya no kuyahirira ndabona ko ushaka no kujyayo ese data kandi ndatirwa abahizi ukabimubita yimanze mu gitaramo uyu mubyeyi ndabona ari imfura pe kandi agira n'abatahira nahoze ko ntari hari abisi n'abatahira bazo yagize uwo ashoza nkamushoza nkareba ko yadahiye ngewe nibandira n'inambo mu rwuri mwese wazo utinkundira ngawe yanze uruhinga rwakiniye ko yateye se basona agahinda zazirebe bisabo bicunze araye barambiwe bagataha rukizi umugabo rwantumbyaro nihora yitwaruka urwamiga gasore karemberera mbere hafi umukirira igico wanjye ko nyirasenge ari uko muvuganye yuko hari aho yanyarukiye ariko twamakuru tumaze kumenya muri aka kanya nuko Muhayimana Yuri yagize gute ahari niyo mpamvu turimo gukosa niyo mpamvu ku makuru tumaze kumenya nuko Yuri yageze hano Muhayimana Yuri ubwo rero ndumva nibyo rwose n'igitekerezo cya banyirasenge cyari cyo nubwo hari aho yanyarukiye ariko muri aba base bari babajije nawe akaba hageze akaba amenye mu makuru twagira ngo tumwereke ko umuryango amaze gutwemerera igira hino waba uri twagenda igira hino mwinereke nyirasenge ko umuryango nubwo yari yanyarutse ariko bazi nyirasenge uza kumutuzanira akaza kugira ngo burya rero data indatirwa abahizi burya ngo inama itavuye mu kirambi ngo icikiraga umubyeyi n'inkubito y'imanzi kandi ari mu byiciro by'umuco neza ntabwo yigeze aca ukubiri n'umuco rwose ubwo nyirasenge hageze akira umundikiririze niyigire hino umushimire ko yareze neza ese wantumye kubaza amakuru akira reka mugereho ngoma mu byimbo mubyeyi mwiza maze mugereho ukagira imana we ubwo rero ahubwo nyine cya gika twari tugezemo ni icy'uko umuryango sibyo yuko umuryango yora reka tugusabe twatugize mu kintu cyo gukosha Simone uriya kuko inkwano za mbere tuba tumaze kuzibona kandi n'impungenge z'uko Yuri atarahari twamaze kumenya ko yageze mu muryango ari hano ari hafi ubwo rero se kuri umwana ngira ngo nawe wagira icyo tubwire ku tujyanye n'inkwano tubona zikwiranye na Yuri abakobwa bacu bakobwa n'amunani rero ntabwo twamugize ntabwo uri buzibone se ko mbona utisimye n'umunani ntabwo ziba mu rwuri turazifite ahubwo batubwire niba dufite amashashi arari twize mu mahembe uriya data yavuze n'umunani uriya abasobanuye ngo ni inka enye zirara imfizi mu mahembe n'izindi enye zitetse umwumano kandi nk'uko mubyeyi rwose aba bose rero mu rwuri rwacu nuko nakwiye dufite amashyi izo ngeri zose zihari maze rero turaza kubereka abashumba twazanye ntabwo ari abaveterineri n'abatahira bazo baze gufatanya n'abandi kugira ngo tujye kubereka urwuri noneho izo nk'umunani zize kuza muzakire barere ku rwuri kandi twazizanye ibyo ndumva nta mpungenge zihari sibyo kuko wazana abo watahira abashumba natwe twohereza umushumba wacu akagenda akaturebera ese data mubyeyi mwiza ko nagutoyeho ubutore n'ubutwari nkagutoraho ingendo nkagukundira ubupfura wuje hari karumuna kanjye kitwa Muyaga wa Nkuba kamaje kumbwira ko hari inka kabonye umunani nziza rwose z'imibyimba miremire ngo zigana mu rwuri rwacu zavaga mu rwuri rwo ku mubyeyi
kambwiye amabara yazo karambwira ngo abatahira bariteguye ngo mu kanya baraza no kutubwira amazina y'izo zakomotse kuko zo ntabwo ziragira igihe cyo kwiga turagira ngo tubaze umubyeyi niba arizo zageze mu rwuri cyangwa zaba ari izitaniyemo ariko zibaye arizo rwose twazishima ko kazimbwiye neza cyane umubyeyi najye mbere atuma ari impungenge nibyo mwarabona akanya kari gukorera kuri telefone umaze kumbaza ikibazo kugira ngo baze umwe mu bashumba amatahira bazigenda imbere ko bazigejeje mu basubijeho ko arizo mwabonye arizo yarazanye kandi ko zinjiye mu gihe yasanze n'izindi kandi zatagiye kumenyera ndumva umuryango rero baguha amashyi ariko se nanone rero inkwano zawe twazishimye watubwiye yuko usabira Ndayizeye ese mwaba mwazanye hano oya ntabwo twazanye ntabwo tujya tugendera n'abana tugiye mu gitaramo nk'iki cy'abasaza ahubwo abari mu rungano rwe bari mu mirimo y'abasore ariko ntabwo bayikorera kure urugero rwabo ruri hafi umuntu yamutumaho akenewe hano kandi kuko aranakenewe akahagera ukamusubiza kuba tumukeneyeho twari tumukeneye kuko hari igihe twasanga Ndayizeye ari umusaza uri hejuru yawe kandi umukobwa wacu isugi ntabwo akwiye gushyingirwa abasaza ubwo rero nemba wawe utamuzanye akaba ari hafi wamutuzanira umuryango ukamureba tukamusuhuza akabanganya uruhanga n'urubavu bajyana mu ngamba bitijanwa batarama agati kagaturika kandi gakamera kandi nahoze numva muvuga ubutore n'ubutwari yuje numva dusa nk'abasangiye isano hanyuma numva ko nawe yagiye mu itorero ry'igihugu akigiraho gutebanwa no kwiyereka umuheto wambwiye nkajya kumushoza agaserukana ubutore n'ubutwari nazo rero tukamwizera mu gitaramo tera intambwe umutuzanire yego mubyeyi ni kuvuga ngo nyaruka ka kandi ariko tera intambwe umusange mu rugerero kandi muziranye noneho mutubwire ko hano mu gitaramo tugushaka urakoze bakagira imana data reka ndambike inda ku muyaga nshwekure maze nikore mu mitana nibwira abatanazi mutuma hatambuke nta gisibya asusurukana ubutore n'ubutwari yuje maze namwe mumwizihire muraza kumuramutsa nta mwana uramutsa abakuru ntabwo turagera aho ngaho data maze rwabizangoma rwa ngozi ya karume na bugiro bwa rugaba nyiri ubutore n'ubutwari ku bitugu ukabimbanza mu myambi ya rutajoka ariko reka mbabwire abandi bana bubaka ama etaje bayimusika kubaka imirimo nyine nuko rero udahemukira intwari ifana ifashe mu gifungo ukaba rudahingana urugamba rumaze gukomera uri imbanza mu myambi ya rutajorwa uri ikitatire cya mutabazi uri umusore w'amasoso n'amasofete uratambuka ibitare bigatutubika umukomera amashyi mwokagira imana niba udahemukira intwari ifana ifashe mu gifungo ukaba rudahingana urugamba rumaze gukomera ubwo namuhamagara nkoresheje ibyo bisigo byose ntazi reka nongeraho n'ikindi mwaka bene hangazwe kandi kenshi ingabo zatwibasira cyangwa ukabarusarika nkambara amashenge maze rero ng'imyambi yawe isarika abanzi niwe shingiro ry'ubutwari baragutinya barusha umuheto ukagira inka tambuka maze mu nkundire muze murebe igikingi cy'amarembo ahangaha amarembo atari amarembera ndavuga amarembo atsimbura amariza aba basore ntabwo aribo bizanye nitwe tubahamagaye nimubongere mu bakomera amashyi cyane mu bashimwe Wanimbanza mu myambi ya rutajorwa n'ikitatire cya mutabazi n'inkirane ya nyagahinga akabarwa mwiza baratira imihigo amashenge utyo muhagarare muri imiryango migari hano twese maze tubizihire aba basore barasa neza barasa nk'abasangiye isano bagasa nk'abasangira ku ntango y'abahizi kugira ngo tuzamenyemo Andereya ni ikizamini cy'ingutu ariko reka nsabe twongere duhuze ibiganza tubashimire mbonye ari ifura kandi barikwije amashyi menshi n'impundu mwokagira imana maze rero kugira ngo tuzabonemo Andereya ni ikizamini cy'ingutu mwabasore mwe murasa neza muri abasimu muri mena mu bahizi nabonye Musa na Ruganzu Ndori nabonyemo rwatanira kunesha rwase mugomwe hari n'umusore wambaye amarineti w'umusirimu murango kimwe mu bintu biranga abasimu ni kwambara rineti maze rero murabona ko ari ikizamini cy'ingutu kugira ngo databonemo Andereya rwatanira kunesha rwase mugomwa abonemo imbanza mu myambi ya rutajorwa ndagira ngo abandi muzamura ukuboko mutere isari ubwo usigara adateye isari ndamenya ko ari wa Andereya
ngaho muzamure turebe, muzamure ukuboko mutere isari. Ubwo usigara adateye isari ndaza kumenya ko ari we Andereya. Ngaho Andereya rwatangira kunesha rwose mu bwonko imbanza mu myambi y'abatajo. Nguyu Rwabizangoma rwa Ngozi y'Akarume na Bugiro bwa Rugaba nyir'ubutore n'ubutwari ku bitugu, akaba rwatangira kunesha rwose mu bwonko. Ni mu mukomera amashyi mumushimire cyane, namurebye mbona n'icyo. Data mubyeyi mwiza, mugwe mu byano, umukore mu gihumbi, kandi umukoko iwacu zigashimwa, ntabwo yongera kwicara mu kirambi, tumumenyera intebe y'imvunu. Ndaza guhita mwereka ibyimbo bikwiye imfura iwacu. Banza mugwe mu byano mwizihiye. Mugwe mu byano rwose byanyabyo. Mama shenge nguyu rwema rwegamiye ingoma kabibaza mu myasi. Umusore w'amasoso n'amasoferi afite uruhanga ruharaza umucyo, nimena mu bahizi murabona ukuntu amwenyura. Ni mu mukomera amashyi mumushimire cyane. Muhammad ndamubajije ngo wabaye ngo n'ubavuga ariko barwaye ngo ariko mu kanya rubaza gukira. Iyo ngira mikuru ngo mubyumve. Ngo barwaye ngo ariko mu kanya rubaza gukira. Komera. Komera usamba. Twagute umuntu. Ubwo bavumbwiye ko urwaye uza gukira, ruri gukira. Ngaho Andereya. Mbere yuko mwereka ibyimbo byiza, ndamurebye hari ikindi nibutse kuri Andereya. Uriya mubona ari inzanga nacyo nta mukobwa uramwiruka inyuma amufata amashati amwakendeza cyangwa mituweli. Ni imanzi mwamushimira Andereya. Namurebye rero mbona yambaye sandari, ariko mama shenge abandi bana bagira n'ibirenge byiza, ureka ibyanjye bigana n'ubuso bw'ubutaka. Umukomera amashyi mumushimire. Umukobwa w'iwacu zigashimwa rero ntabwo yongera kwicara mu kirambi, tumumenyera intebe y'imvunu. Uri umuko utarakoye yasinkwi kwa sebugu, ariko iwe yakoye zirashimwa. Ngiye kukwereka ibyimbo bikwimfura iwacu, utambuke nk'uvuga igisigo ndi umusizi, maze ugane mu byimbo byiza hariya kwa Nkubito y'Imanzi. Uri Rwagiriza Bigarama rwa Mutagisha, uri imbanza mu myambi ya Rutajogura, ikitatire cya Mutabazi ruhanga ruharaza umucyo. Barakurimba mu kwikora ukajyana umuheto wawe n'iruvusha. Uyirukanka n'ugana induru, aho wataramiye urahagabanira. Gana mu byimbo byiza ukagira inka, maze nuhagera nakubwira ubutumwa bw'umuryango. Hano hasigaye abasore beza bari gusengera mu mutima bavuga ati Mana natwe uzaduhe wikende yacu. Ariko mubashimire mubakomere amashyi n'imfura cyane. Hanyuma rero reka sabe pare wapanze pura nta gupinga ngo apangurure, uriya ni pare utari umupacu udapararaza, azakomeza apange bipange kiteka. Mumukomere amashyi pare niho Imana yanditse. Andereya, hano hasigaye abasore beza b'amasonga n'inkubito z'imanzi n'impamo y'Imana. Zamura iyo shyimbo ubwire bano batatu ngo mujye guca akabugi muri biriya byimbo, namwe muri bino byimbo. Hanyuma barahita batambuka bajye guhina amavi bashira amavunane. Zamura iyo shyimbo ukoresheje amaboko yawe yombi rwose. Waho ubutore n'ubutwari kwa data, isanzura ubwo butwara ubukoresha. Mwebwe mujye guca akabugi hariya mugende. Namwe mujye guca akabugi hariya. Ndorera ba basore bahise baca akabugi na shebuja atarabaho uburenganzira. Uzi ko baviriyemo muri kimwe cya kane kirangiza. Maze rero Andereya yongera ukoresha ibashyimbo, ubabwire ngo ngaho muhina amavi, mumanuke mu byimbo buhoro mu buryo bwa gipfura, muca akabugi. Namwe hindukirana hari, namwe noneho ni muca akabugi. Mama shenge we. Maze rero Andereya Rwabizangoma rwa Ngozi y'Akarume na Bugiro bwa Rugaba, uri rudahemukira intwari ifuru yifashe mu gifunga, ukabimena mu bahizi. Uri inkirane ya Nyagahingo, ukaba rwamwiza baratira imihigo. Data arambwiye ngo icyo cyicaro ugiye kwicaraho ngo cyicarwaho mugishwa nama mu bitekerezo by'umuryango, ngo uhereye none igitekerezo uzajya utanga iwacu kizajya cyubakirwaho. Nta nama yose izongera kuba mu muryango iwacu utayirimo ngo utange igitekerezo. Amashyi menshi kuri Andereya tumushimire. Ndagira ngo noneho mumanuke mu byimbo mu buryo bwa gipfura, muhina amavi mushira amavunane. Izo nyegamo muzicare muzegamire nk'abanyemari bafite miliyoni 1000 z'amadolari ya Amerika. Mucaka bunyukagera. Amashyi menshi. Maze rero data urindatirwa abahizi, uri nyiri ubutore n'ubutwari ku bitugu. Nagutoyeho ingendo gushimira ubuka n'ubukaka, ubugiri n'ubugingo buje. Nimugira n'ahandi mu ntumwa, gaseruka nta gisibya, susuruke sasandira imisango nasobanya, maze ngutumikire. Wongera ujyane mu ngamba n'umubyeyi kurakagira Imana. Simon, Karaberi.
hari irindi jambo se waba usigaranye ko yewe maze kumubona buriya maze kubona yuko akwiriye gushyingirwa umukobwa wacu kuko MC aramutatse rwose cyane kandi niko arabikwiye rero we nimba hari irindi jambo waba ufite uri kimwitegereza nibyo ubwo rwose umwanya wawe nawe arimo arareba hirya no hino urabona ari kurangaguzwa afite hari icyo ashaka kuvuga ariko buriya ashobora kuba yumvishe ijambo rivuze ngo aramukwiye kuba amukwiye rero buriya yahise agira agashugumwe tuzi ko iyo umuntu ashaka ikintu arashugumwe buriya akeneye kubona Julia kuko mumwemereye ko amukwiye ahubwo buriya natwe turashaka kumubona kugira ngo turebe ko tuzi ko akwiriye Ndayizeye ahubwo natwe dukeneye kubona Julia hano rwose akadufasha kwegera Ndayizeye maze akarushaho gutekana ndabona adatekanye ubwo rero musaza warabyumva yuko watubwirira biriya ko akenewe hano urakagira inka n'u Rwanda data iteka iyo ntumye ndatumika maze rero mbere yuko ngana ku ruhimbi aho mushiki wanjye aganje Andere nahoze ngira nti uri igitego cy'ishongore mutetereza imihigo ihuye ukaba rwamburangikwe ukaba imanzi ya Rwema ukaba imfura yikwije imyato ukaba nyiri ubutore n'ubutwari ku bitugu aganje bakwizihiye ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho wowe iteka akuyeho igicucu mwijima byokora wagira na genda ahogoze amutura igisigo n'igisingizo cyiza yogoga imbuga ngari kwa data bwiza bw'inyambo se wiriwe sanze umubyeyi wamaye byinshi mama wabyaye nzakwitura iki ko wanyikundiye nkiri mutoya cy'inkoni zamba mubyeyi we ko wamenyereje impuhwe nyinshi mama wabyaye nzakwitura iki kuri umubyeyi ukwiye impundu zanze umubyeyi anyihoreze ko wamenyereje impuhwe nyinshi nkagutekereza ijoro n'umunsi babarira sinzongera ubura amaso ndore nkuroreye niza nkusanga unyihoreze uri umubyeyi urukundo uri umubyeyi urukundo uri umubyeyi urukundo uri umubyeyi urukundo ikikamutembera mu mukono numva inkongi dore ugiye mu rwawe kandi ugiye ubutazahagaruka
nyemerera nkubwira agahinda usigiye imiryango. Ubu koko wemeye gusiga mama wawe usanze umuntu mwamenyanye ukuze. Mama wawe ko yagukunze ukiri mutoya, mama wawe ko yagukunze ukiri mutoya akakumenyera buri kimwe cyose kugira ngo ubeho neza, none ubu koko uragiye. Wakihanganye koko, wakihanganye koko. Mama wawe ko ari wowe wamukuburiraga, ugateka ukajya kuvoma, ukamesa ugakubura. Ubu koko wemeye ko mama wawe asubira ubukumi. Ubu koko wemeye ko mama wawe asubira ubukumi. Mama wawe ko ari wowe wari umwari mu bakobwa, ubu koko uragiye. Wakihanganye koko, dore mama wawe arashaje, ubu azajya abyuka saa 11 n'abantu bose bamureba. Wakihanganye koko, wakihanganye Julie. Dore disi agahinda uteye papa wawe. Papa wawe ko ari wowe wamwakiraga neza ugatuma aryama heza, none ubu koko urabona arinde uzajya ubimukorera. Dore ugiye disi udatoje murumuna wawe imico wagiraga, ubu se kuko kazajya bigenza ute? Wakihanganye koko, watekereje neza. Dore disi musaza wawe usize, reba agahinda umusigiye, ko ari wowe mwaganiraga mukajya inama. Dore disi na nyogosenge, ya kiganiro mwasubitse ko mwari kuzakiganira ejo bundi. Koko wakihanganye. Ihorere tutunyumve, ngwino bawe tuguhoze, ushira iyo ntimbi kuri ku mutima. Waramukunze by'ukuri, nkabona urwawe rugera, umubera umugenzi w'umugenzi w'ukuri. Shira iyo nimba mama, cyo wihogora shenge, wisagira abawe baguhoze. nawe uzagenda. Maze rero mwegeze hejuru, ongera umubwire ahaguruke. Mwari mwiza w'iwacu, egereje urumama, shema ry'iwacu, shingiro ry'ibyishimo. Ese umuntu yitwa Andereya uramuzi? Uramuzi? Uramuzi Andereya? Uramukunda se? Uramukunda? Wirira rero. Ihangane, inama y'ibyishimo. Ubwo ukunda Andereya, wirira, aya ni amarira y'ibyishimo. Rero mwana wanjye, urumva mwana wanjye, ibi ngibi ntabwo ari wowe wa mbere, nturi n'uwa nyuma, ariko usanze ugira gute? Usanze ugira gute? Ugukunda, sibyo? Aho kugira ngo buryo usanga ukunda, wasanga ugira gute? Wasanga ugukunda. Rero uyu muryango waje kuko dusaba, twagutanze kandi ntabwo twaguhaye abanzi, ahubwo twaguhaye ugira gute? Ugukunda, sibyo? Rero nkuko twakureze tukakurera uri umukobwa mwiza, uri umukobwa mwiza ugira umuco, turagusaba kugira ngo umuco twagutoje uzawujyane mu muryango wa Boniface, sibyo? Ntuzadutetereze, sibyo? Wihangane, n'abanyagusenge baruko nuko rwose. Umubyeyi negereje umubyeyi yakira umugeni. Rero reka dusabe, tambuka rwose. Jerime, Karame, reka mbanze ngushimire, reka nsabe n'umuryango nawe gushimire. Amashyi menshi kuri data. Reka nsuhuze Julie, ariko nawe nari mukumbuye. Julie rero mbere yuko umusuhuza, sibyo? Yego. Ndagira ngo umuguhe umusuhuze, kuko n'ubundi niwe waje gusaba kandi twamuguhaye, yego, sibyo?
yego rero ndibwira yuko mbere yo kumusuhuza yego wabanje kumbwira uti aho nasamba guhakubisa iki nabivuze wabivuze mbasaba kugushimira none rero sibyo yego Yuriya wasabye ngo uyu muryango uramuguhaye Yuri amuguhaye kandi azahora ari juri uraho gira umugabo mwaramushimye kandi rero ihangane ndabona warize avuye kwa upande wako nitasimama imani, hata marafiki wanitenge, kila mahali nitazungukwa lalema, nitazikiwola nyimbo za sifa. Nimeona waliopona wameelekezwa tena, waliochoka upata nguvu mpya. Sasa iliokolewa pakundi yako takatifu, pakiraja burio tena. Niliana sababu za kukuabudu kwenye kila josi uliofuda, una ishara ya ukuu wako. Ukiishi nami Yesu, ni Mungu binani Yesu, askari wangu hodari. Ni Mungu penani Yesu, askari wangu hodari. Bila masharti ulinitambua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na moyo mkubwa uliomimina. Bila masharti ulinitambua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na moyo mkubwa uliomimina kwa juu yangu. Niligonga mlango ukanifungulia. I'll glorify, I'll lift you high, kwa uhuru nimepata. Umekana mimi katika zoroba, kupitia moto tumekuwa pamoja. Nyoyo yote ilijaliwa na oga, huruma yako ikanikomboa. Pendo wako ni ngao yangu, Goliathi hata nizoea. Ushindi yako ni fahari yangu, fimbo yako inaniongoza. Mwana kondoo mwenye miujiza, ushindi wako uli fahari yangu. Pakiraja burio tena, niliana sababu za kukuabudu kwenye kila josi uliofuda, una ishara ya ukuu wako. Ukiishi nami Yesu, ni Mungu binani Yesu, askari wangu hodari. Ukiishi nami Yesu, ni Mungu binani Yesu, askari wangu hodari. Bila masharti ulinitambua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na moyo mkubwa uliomimina. Bila masharti ulinitambua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na moyo mkubwa uliomimina kwa juu yangu. Niligonga mlango ukanifungulia. I'll glorify, I'll lift you high, kwa uhuru nimepata. Mkombozi wangu, farume wangu,
Operation my soul through every wall. I will always work in this step to come to fall. Katika kila tatizo, iwe kubwa au dogo, nitaweka imani yangu yote kwako. Operation my soul through every wall. I will always work in this step to come to fall. Katika kila tatizo, iwe kubwa au dogo, nitaweka imani yangu yote kwako. Operation my soul through every wall. I will always work in this step to come to fall. Katika kila tatizo, iwe kubwa au dogo, nitaweka imani yangu yote kwako. Operation my soul through every wall. I will always work in this step to come to fall. Katika kila tatizo, iwe kubwa au dogo, nitaweka imani yangu yote kwako. Bila masharti ulinichagua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na wema wako kubwa uliomimina. bila masharti ulinichagua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na wema wako kubwa uliomimina. bila masharti ulinichagua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na wema wako kubwa uliomimina. bila masharti ulinichagua, umenipenda Bwana, ulinipenda jinsi nilivyokuwa. Emmanuel, siwezi kuhisi kubarikiwa na wema wako kubwa uliomimina. kwa juu yangu niligonga mlango, ukanifungulia. I'll glorify, I'll live too high. Kwa uhuru nimepata Yoshua, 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 Yoshua. Umurwayi aramusubiza ati singira umurwaza, iyo amazi yihindurije singira uwujugunyamo. Yesu aramubwira ati humura humura, ubwo wageze ku kidendezi uyu munsi urakira. Yokora wagira nagenda turakurasiye, ngayitere hejuru mukobwa w'Isiyoni we. Kukidendezi, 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 kukidendezi cyitwa Betesida. Hari abarwayi benshi cyane. Iyo marayika yamanukaga akaza ku kidendezi, amazi yose yahitaga yihinduriza. Umurwayi bajugunye muri icyo kidendezi yahitaga akira. Ahangaha turi naho ni ku kidendezi, kandi nyumva marayika w'Umwana yamanutse. Uyu munsi wemerere. Umurwayi aramusubiza ati singira umurwaza, iyo amazi yihindurije singira uwujugunyamo. Yesu aramubwira ati humura humura, ubwo wageze ku kidendezi uyu munsi urakira. Yokora wagira
kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi cyitwa Betasida hari abarwayi benshi cyane. Iyo marayika yamanuka akaza ku kidendezi amazi yo umurwayi aramusubiza ati singira umurwaza, iyo amazi yihindurije singira uwujugunyamo. Yesu aramubwira ati humura humura, ubwo wageze ku kidendezi uyu munsi urakira. Yokora wagira nagera turakurasiye ngayitere hejuru mukobwa w'Isiyoni we. Niwo ugezweho, niwo ugezweho, niwo ugezweho, niwo ugezweho. Ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi, ku kidendezi cyitwa Betasida hari abarwayi benshi cyane. Iyo marayika yamanuka akaza ku kidendezi amazi yose yahitaga yihinduriza umurwayi wajugunye muri icyo kidendezi yahitaga akira. Ahangaha turi naho ni ku kidendezi kandi numva marayika w'Imana yamanutse. Uyu munsi wemerere umwuka wera akujugunye mu kidende, akujugunye mu kidende, akujugunye mu kidendezi. Urahindukira urakira, urahindukira urakira, urahindukira indwara yawe. Maze umunsi umwe Yesu anyura ku kidendezi, ahageze ahasanga umurwayi uhamaze igihe kinini. Yari ahamaze imyaka 38. Aramubaza ati mbese murwayi we urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati singira umurwaza, iyo amazi yihindurije singira uwujugunyamo. Yesu aramubwira ati humura humura, ubwo wageze ku kidendezi uyu munsi urakira. Ahangaha turi naho ni ku kidendezi kandi numva marayika w'Imana yamanutse. Uyu munsi wemerere umwuka wera akujugunye mu kidende, akujugunye mu kidende, akujugunye mu kidendezi. Urahindukira urakira, urahindukira urakira, urahindukira indwara yawe. Icyo gihe Yesu ari kumwe n'uwo murwayi ntabwo yamuteruye kamujugunye mu kidendezi, kandi nta n'ikinini yigeze amuha. Yesu nta n'urushinge yigeze amutera, ahubwo yarahindukiye yitegereza umurwayi maze aramubwira ati mva murwayi we, igihe umaze ku kidendezi kirahagije, dore inzara yakwiciye.
maze ubundi Yesu aramubwira ati musengera no mu buvumo murimo gutabaza Imana abandi barasubizwa basubizwa mbere yawe maze ubundi uravuga ngo njyewe Mana wankoye iki ugiye wasengaga Imana yarumvaga ahubwo igihe cyawe cyari kitaragera none dore kirageze ubu ni wowe utahiwe Imana yawe iravuze ngo ni wowe ugezweho wasenganye n'abandi musengera mu butayu musengera no mu buvumo murimo gutabaza Imana abandi barasubizwa basubizwa mbere yawe maze ubundi uravuga ngo njyewe Mana wankoye iki ugiye wasengaga Imana yarumvaga ahubwo igihe cyawe cyari kitaragera none dore kirageze ubu ni wowe utahiwe Imana yawe iravuze ngo wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho Uwiteka akuyeho igicucu mwijima byukora wagirana turakurasiye ngayitere hejuru mukobwa w'Isiyoni we ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho Uwiteka akuyeho igicucu mwijima byukora wagirana turakurasiye ngayitere hejuru mukobwa w'Isiyoni we Penina abo bose barabagore kandi b'umugabo umwe maze Penina arabyara bana urubyaro Penina akajya agenda nk'umugore w'igishongore akajya abwira Hana ngo ni njye mugore ugezweho akajya amusuzugura kuko yari yarabaye umwumva Hana nawe arasenga Imana imuha Samweli maze amwitegereje ubundi ashima Imana maze araririmba ngo wari ngumba byaye karindwi ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho Uwiteka akuyeho igicucu mwijima byukora wagirana turakurasiye ngayitere hejuru mukobwa w'Isiyoni we ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho ni wowe ugezweho Uwiteka akuyeho igicucu mwijima byukora wagirana turakurasiye ngayitere hejuru mukobwa w'Isiyoni we
agitegereje imana uzirinde kumusuzugura kuko imana wasenze ikakugirira neza nawe ntiyari gusenga ngo imukize igisuzuguriro ibasha kumuhagurutsa ku ntebe yitwa icyavu ikamuteza intambwe maze ubundi ikamwigiza imbere ubundi akaririmba ngo mbonye imana izi gutabara niwabona umbeho niwowe ugezweho niwowe ugezweho uwiteka akuyeho igicucu umwijima yokora wagira nagira ntacyo urakurasiye ngaho itere hejuru mukobwa w'isiyoni we niwowe ugezweho niwowe ugezweho niwowe ugezweho niwowe ugezweho uwiteka akuyeho igicucu umwijima yokora wagira nagira ntacyo urakurasiye ngaho itere hejuru mukobwa w'isiyoni we Siyoni we namwende bihamango bwato nasanga hagasi buciye nanga kuzakira igugu ryazo maze nkuri guta mumeje igihe mbonye zishinze udusa muzagasho kw'impetera ku mata nukwira ko mata ngarutahana ngoma zikukana mu mucyamo maze rutirahindura ibigitsitsi rayibona ibibero biraca wangerewe inyuma y'amahembe hamera amanoni ifuko ryayo ryavugije imiriyo igihe bukeye ari mu gitondo data njombera ku ngaragari ngwigera y'inziza ndayiguhaye ntimaze izajya igonderanye n'ikibaba zirisha ku ngunguru yo batinya zirisha umunayi wa nyarushyamba mfata igisigiti ndemigando cumuturarinde kwirabyibuha agahomba n'akagano kima isambu ya rwaguje raritaha irarishinga umutera mbabazi maze umutaka utandura rw'imana ngoma muramurima rubambura ndekwe nuko gacana mu bindo cana mu cyuronda ncumbetsa mubyeyi mwiza ora muri uruhanga rwanjye ubwesha umugisha mbabwira amazina y'inka nkora mu rwose reka mbabwire inka izi wacu ni nziza data izo zirimo bihogo yuje uruhogo rweriye rubera nziza rwa ntambara yakamiye mutesa temba itoto tohitashi iteka ivumira ishaka iyayo mutesa ati ibihogo byahuruje amahanga bihogo yuje uruhogo rwera yegera na yose kurusha urwari warize imyaka magana ibyatsi bihogo yuje uruhogo rwera ntwarabugabo mu mpanga ntwarabugabo mu mpinga ikazitwara ubugabo zitaha ikazitwara ubugabo zishotse ikazigenda imbere zitaha ikazitwara ubugabo zose yagera mu marembo barabatahira tukivuga imyaka batanga mu nduni bahatanga abaribondo batamata bati nk'ijoro izi wacu ni nziza zirimo rwese rukaza y'imbibi intwari zivuna impuruza rwango biteye amabuka inyabibwa batijana itashye imbere y'amariza n'imiheha yambariye kuruta amasha y'ibiho yamara kujya muri ubwo inyange igatangaza zirimo yitwa ruburamambo zirimo yitwa indatirwahizi ya serugina zirimo serutendeza mbuga rwa mugabo batinya imanzi y'urugero mu nka yitwa kinigiri izi wacu ni nziza zirimo nyirikirwa ndabonyirwa atinya ku mubizimu nuza muzimura mushinga icumu munye urabiyumva bw'izima ingera rubanza abageze ingoma zese bakubwira imbibi ziseseyeho wihangira imparo ziyarukaga bigenda mugomereze uroje urugendo Kigali kamenya kimwe kibazo cyo muhozi no hindura amaso kuyabonana rwuga inyambo zigeze hagati wirirwe mu muhozi rubagizwa n'amahembe umwana wa senta managira ngo arakaguka kuvugisha umuhozi uzamuhakanire kare neje atajya mu makuba izi wacu ni nziza zirimo ikirani ngoma y'indamutsa n'umurisho uhumuriza n'umutagara w'ibihubi n'amariza y'intora n'imbaga y'abarorerezi n'abaririmba imanzi n'abazereka intamati n'imana ziciye n'igiterane cyazo intaro cyahabigaramo n'imfizi y'icyuza n'icyubahiro igira n'ingabo zidahomboka zikamwegera imbizi zikagira kumwira imbizi icyamamare cy'inyambo bakayirabuka mu cyoko cyareretse inyamibwa zigahimbaza isibo zigituruka mu byambo zigashinga na kigezi bagasanganira ingeri zikabyukurutsa ingabe inyamagana ya mutaka iziwacu nziza nanjye ndudahemukira indwara ko nagifashe mu gifunga ndudahindana rugamba rumaze gukomera abo umutwe wacu wanyita umwanzi w'ababisha nduza kubona mpamya nduri ndamutse nyirwanira ishyaka ndi umuhungu udahembye amakuza ngira impambara mu mihigo nkesha indatirwa abahizi ndirukira mpoze rwa ngoboka naho mpanga rero narakashe imihigo ndirurirwa ko nahize n'ijya mukondo wa nyir'ingoma acira ingoyi nka mubyeyi tsinda mubyeyi iyo natumpaye tugaye twombi
ndaza kutuvanga turaza kubyara ikintu abahereza baraza kutunzanira ibitugu byanjye byamenyereye kwikorera imitavu ntabwo byakwikorera imitobe reka mvunyishe no kwa data inyama wagira ngo yagukize inkomere warakomeye umuheto udashoboka umwaka umugana mukaka n'ubukombe bw'inkuba wahindiye imenzi ibihengeri nawe yihutanye ngari induru bandaniye nyirisi usanga yitambitse w'impambara z'imitimba ziteye itoba y'ibyo bibamu hagati ntihasigara n'inkunga inkura zose mwivugiramo umutanazi twari kumwe ndamushinyagurira abonye ashanya ku rubango rw'amabara atakibasha kwizigura inzira yogosha umutuku